Impamvu itera abagabo gukunda amabere y’abagore yaramenyekanye. Kuba abagabo bakunda amabere y’abagore bikunze kwibazwaho n’abatari bake, bitewe n’uko iyo umugabo cyangwa umusore ayabonye, ahita yumva agize ibyiyumviro bidasanzwe kandi biganisha ku mibonano mpuzabitsina. Umusore wabashije kugira icyo atangariza urubuga College Candy, yavuze ko amabere aguha ubushobozi bwo kugira akenge wiyungura iyo uyabonye. Akomeza avuga ko igitsina gore kirusha igitsina gabo kugira rukuruzi, kikaba kibuza abagabo kumva ko bari hejuru y’abagore, kikabagusha neza, aho kandi bigatangirira mu kubona ibere ry’umukobwa. Yongeyeho ko iyo umugore yiyambuye gato, agaragara nk’ushimishije maze amabere ye agatuma yibaza ku gitsina cye. Naho umugabo we iyo yigaragaje yambaye ubusa afatwa nk’umusazi. Ubushakashatsi bugaragaza ko kuba umugore yaba afite amabere bihita byemeza umugabo ko umugore ashobora kuba afite igitsina kandi ashobora no kumukorera ibijyanye nacyo byose. Aho bikunze kuba ku bagore bagaragaza amabere yabo cyane. Urubuga rugaragaza kandi uruhare rw’abagore mu gutuma abagabo bakunda amabere yabo. Abagore bagerageza kugira ibyo bayasanisha kandi bikunzwe. Bakayishayisha kugira ngo batere abagabo amatsiko. Bakayagaragariza mu masutiye kuko nta kindi kintu babona gishimisha abagabo kiruta kubakururisha amabere. Inkuru mwigishwa na Bangambiki Habyarimana.